Tugiye kuganira ku cyigisho gitoya, cyigisho gikomeza kudufasha muri uru rugendo turimo rugana mu ijuru. Ikindi kandi ni icyigisho kigiye kuzajya kinadufasha mu byerekeranye no mu buzima bwa buri munsi. Njyewe tugiye kuganira nitwa Bagirinshuti Pierre Haleluya. Mbere yo kugira ngo tugire icyo tuganira, reka tubanze twasenga. Imana yacu, Data wa twese, turagushimye cyane, tugushimira ukuntu wadukunze, tugushimira ukuntu waturemye ukadushiriramo n'amahitamo mu mibereho yacu. Ntuturemye nk'ibintu, ahubwo ukaturema nk'abantu. Mubyeyi mwiza, turagushimye, izina ryawe nirihabwe icyubahiro. Reka rero dusabire ugiye kwigisha, reka dusabire n'abagiye gukurikirana iki cyigisho, kugira ngo twese nk'uko watwifurije amahitamo meza, natwe duhitemo neza, kugeza igihe tuzaguhitamo tubana nawe mu bwami bwawe, ku izina rya Yesu. Amen. Icyigisho rero tugiye kuganiraho ni icyigisho cyiza, ni icyigisho kitubwira ngo amahitamo. Icyigisho kitubwira ngo amahitamo. Icyigisho cyiza, kiryoshye, icyigisho kinogeye amatwi, gifasha ubuzima bwa buri muntu. Tubwira ngo amahitamo, cyangwa se mu ndimi z'amahanga baravuga ngo ni choices. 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 Buri wese rero twamusabira kugira ngo agire amahitamo meza mu byo akora bya buri munsi, mu buzima bwa buri munsi. Ushobora kwibaza uti ese amahitamo aturuka hehe mu muntu? Ushobora kwibaza uti ese guhitamo ninde wabizanye? Ushobora kwibaza uti mbese guhitamo ni byiza? Icyo kibazo buri wese ashobora kubyibaza. Cyakoze n'utabyibaza usanga abikora mu buzima bwa buri munsi, akabikora mu buryo bw'automatike cyangwa se uburyo bwihuse cyane mu bintu ahitamo bigiye bitandukanye. Niyo mpamvu dusaba kugira ngo buri wese asabe Mwuka w'Imana kugira ngo aduhe amahitamo meza. Imana yacu ihabwa icyubahiro iyo yadushyiriye amahitamo. Reka dusome isomo rimwe, isomo ridufasha kwerekana aho amahitamo aturuka. Ni isomo riboneka mu Byanditswe Byera, isomo riboneka mu Itangiriro igice cya kabiri, umurongo wa 16 ndetse na 17. Itangiriro igice cya kabiri, umurongo wa 16 ndetse na 17, ahavuga ngo Uwiteka Imana iramutegeka iti, ku giti cyose cyo muri iyo ngobyi ujye urya imbuto zacyo uko ushaka, ariko igiti cy'ubwenge umenyekanisha cyangwa se umenyesha icyiza n'ikibi ntuzakiryeho, kuko umunsi wakiriyeho no gupfa uzapfa. Uwiteka Imana ibwira Adamu, ibwira iti ku giti cyose cyo muri iyo ngobyi wemerewe kukirya, ariko igiti kimenyekanisha icyiza n'ikibi ntukakirye, kuko n'umunsi wakiriyeho no gupfa uzapfa. Aha ngaha ntabwo turi bwibande muri aya moko y'ibiti, ntabwo turi bwibande kuri iki giti cyiza ndetse n'igiti kibi, ahubwo turi bwibande kuri ku mahitamo y'iki giti cyiza ndetse n'igiti kibi. Aha ngaha rero wumva ko guhitamo n'Uwiteka Imana warubizanye, aho yaduhitiragamo atwereka ko dufite uburenganzira bwo guhitamo ikintu cyiza, tukagira uburenganzira bwo guhitamo n'ikintu kibi. Nubwo turaza kureba yuko we atari ko Uwiteka Imana yabyifuzaga, ariko yabishyizeho kugira ngo buri wese agire umudendezo. Aho tugiye kuzareba buryo ki noneho uyu mudendezo wagiye wangizwa, umudendezo wagiye ukoreshwa nabi, uyu mudendezo wagiye ushyirwamo agahato, nibyo tugiye kuzareba. Reka Mwuka w'Imana abidufashemo, Mwuka w'Imana ategeke buri wese kugira ngo agire amahitamo meza muri iki cyigisho cyacu. Izina ry'Imana rero rikomeze guhabwa icyubahiro. Guhitamo rero ni byiza, guhitamo ni byiza, ni byiza,
ariko uwiteka impamvu ataduhitiyemo kugira ngo tube ibintu akaduhitiramo kugira cyangwa se akaduha amahitamo nk'abantu kwari kugira ngo buri wese agire umudendezo we wuzuye nk'uko byagiye bigaragazwa nk'uko tuzagenda tubireba nanone ukuntu mu nama y'agakiza cyangwa se imbere y'inama y'agakiza watoya ukuntu Satani yareza uwiteka Imana yuko ahata ahata nyamara tuzagenda tubira mu byigisho bizagenda bikurikiraho ko Satani ari we wazanye ubuhata mu byerekeranye muri umudendezo ahubwo turaza kureba uburyo ki Imana igaragara mu mahitamo y'umuntu icyo kintu turi buze kureba ese umuntu wahitamo byagenze bite ese umuntu wahitamo byari Imana rero nkuko tugendeye nka ririya somo ryo mu itangiriro igice cya kabiri umuntu wa 16 na 17 muraza kubona yuko amahitamo yacu bwa mbere agitangira aragendereye ibyo kurya niyo mahitamo yacu niho Uwiteka yahereye ariko turaza kugenda tunareba buryo ki na nyuma yaho kwajya tugira amahitamo agiye atandukanye niyo mpamvu twasaba kugira ngo izina ry'Imana rikomeze guhabwa icyubahiro nk'uko Uwiteka agiye aduhereza umudendezo wacu wuzuye werekeranye n'amahitamo n'impamvu ki amahitamo agomba kubaho amahitamo akorerwa kuki amahitamo akorwa mu biki amahitamo akorwa ryari iyo urebye neza usanga amahitamo agenda akorwa ku byerekeranye n'imirire nk'uko iri somo ribitubwiye aha ngaha mu byanditswe byera tukabona ukuntu amahitamo akorwa mu myambarire kurya n'imyambarire duhitamo imyambaro tugomba kwambara abo tubana nabo hari igihe nabo tubahitamo birashoboka ukuntu duhitamo kuko turiya ni inshuti nziza buriya mugenzi yamfasha buriya muturanyi yamfasha buriya mudukorana yamfasha ibyo byose tukagenda tubihitamo ariko turi buze kureba ukuntu dushobora guhitamo nabi cyangwa se tugahitamo neza ariko umudendezo ari uwacu hari igihe tugira n'amahitamo mu byerekeranye n'imisengere cyangwa se imyizerere niyo mpamvu haba amadini agiye atandukanye umuntu umwe aravuga ati njye ndi umudivantiste undi ati ndi umukatolike undi ati ndi umupantekote undi ati ndi umuyisilamu undi ati ndi umuporoso undi ati ndi umwangirikani undi ati nta hamwe na hamwe nshaka muri aho hose ibyo byose turi buze kureba burya amahitamo aba afite icyo agendereye nubwo twabikora mu buryo bwihuse cyangwa se tugasanga ababyeyi bacu barabidukoreye mu byerekeranye n'amadini ushobora gusanga udinge impamvu nahisemo kuba gusengera muri iri dini ni uko umubyeyi wanjye yahagiye nasanze arimo asengera ni mu nshuti yanjye nasanze isengera ni mu muturanyi wanjye nasanze asengera ibi byose turi buze kureba neza ko burya bigira ingaruka no mu buzima bwa buri munsi tubamo ndetse no mu buzima bw'ahazaza turi buze kureba ko no mu buzima bw'ahazaza nubwo twabikora mu buryo bwihuse nubwo twagira abantu baradushyitiyemo turi buze kureba ko burya no mu buzima bw'ahazaza harimo ingaruka z'uko twaba twarahisemo twaba twarihuse cyangwa se twaba twarabikorewe n'abandi cyangwa se twaba twarabikoze dutinze cyangwa se dutekereje burya bigira ingaruka mu buzima bwacu bw'ahazaza reka dutange urugero mu byerekeranye n'imyizerere muri iki gitabo dufite cyitwa Les Appelés et les Heureux Les Appelés et les Heureux ku page ya 14 y'iki gitabo hagaragaza uyu mwanditsi yitwa Ken McFarland niwe wanditse iki gitabo ku page ya 14 yagaragaje ko duhere ku page ya 13 agaragaza ko ubu ngubu bamaze kubaho imyizerere y'iyobokamana agera ku ibihumbi icumi y'imyizerere y'iyobokamana
kubaza tuti kugira ngo duhitemo imyizerere ikwiriye nuko buri myizerere murayo ngayo ibihumbi icumi twayanyuramo kugira ngo tumenye imyizerere ikwiriye hacyaba ikibazo kugira ngo uzarangize amadini ibihumbi icumi agaragara kuri iyi si kugira ngo umenye imyizerere ikwiriye ariko hari igisubizo cyihuse hari igisubizo gihita kigaragara kugira ngo tutazakomeza kubaho turi mu rujijo rw'ibyerekeranye n'iyobokamana kugira ngo tutazakomeza kubaho kugenda tugwaguza cyangwa se tuzenguruka mu mayobokamana atandukanye nyamara Uwiteka Imana dushiriyeho inama y'uko buri wese agomba guhitamo kugira ngo tukore cyangwa se twizere ibyo Uwiteka Imana ashaka aho tugiye nanone mu byerekeranye n'imirire kuko isomo rya hano mu itangiriro igice cya kabiri umurongo wa 16 na 17 aho birakomeye cyane kuko iyo urebye usanga ariho ruzingiye ingata kuko niho ubona ibyerekeranye ipfa umururumba icyo kintu cyatunaniye cyane mu guhitamo ikintu kimaze igihe kidutegeka ni ijambo rituba bita ngo ipfa irindi rya kabiri ridutegeka mu byerekeranye no kurya ni umururumba amagambo abiri yoroheje ariko afite ingufu mu byerekeranye n'imibereho ya buri muntu afite ingufu mu byerekeranye n'imibereho ya buri muntu ku giti cye niyo mpamvu tugeze ku byerekeranye n'imirireho turi buhatinde gatoya kuko muraza gusanga ari wo mutego umwanya satani yuririyeho Yesu Kristo ari mu butayu niho satani yashatse kongera kuririra aravuga ati hindura ya mabuye mu mutsima wanjye ahantu rero nubwo Adamu wa mbere hatsindiwe umugabo wa Eva ariko reka dushimire yuko Adamu wa kabiri umugabo wacu Yesu Kristo we yatsindiye izina ry'Imana rihabwe icyubahiro reka dusome isomo rimwe nanone turacyari kuri cya cyigisho kitubwira ngo amahitamo ni isomo rimwe riboneka mu gitabo cy'Abalewi igice ni cya 11 usomeho isomo rimwe gusa ni Abalewi igice cya 11 umurongo wa 5 n'uwa 6 n'uwa 7 ariko turavugaho isomo rimwe gusa avuga ngo n'imperebyi kuko yuza ikaba itatuye inzara nayo ni igihumanya kuri mwe imperebyi inyamaswa ya kabiri n'urukwavu kuko rwuza rukaba rutatuye inzara narwo ni igihumanya kuri mwe inyamaswa ya gatatu n'ingurube kuko yatuye inzara ngo igire imigeri igabanije ariko ntiyuze nayo ni igihumanya kuri mwe aha batubwiye imperebyi batubwiye urukwavu batubwiye n'ingurube abantu benshi magingo aya batakita ku byerekeranye n'izi nyamaswa nyamara Uwiteka riravuze ngo bifite ubugingo bizira n'ibitazira aha ngaha rero ni ahantu ho gutinda cyane n'ahantu buri wese agiye gutegera amatwi ariko ntabwo turi buze gusesengura buri somo ahubwo turi buze kureba inyamaswa imwe gusa yamaze kuba gikwira ariyo bavuze ku murongo wa 7 ngo n'ingurube kuko yatuye inzara ngo igire imigeri igabanije ariko ntiyuze nayo ni igihumanya abantu benshi baracyemera kingurube ari igihumanya kuri twe yiswe amazina meza ku buryo udashobora kwemera ko ari igihumanya bayise inyama zayo usanga bazita ngo ni akabenzi turi buze kuvugaho iminota mikeya abandi baravuga ngo ni misaya myiza ariko
kiri aracyafite amahitamo kuri yo ashobora kwemera ngo nigihumanya abandi ntibemere ko ari igihumanya ahangaha rero nk'uko turi buze kubireba ingurube cyangwa se akabenze cyangwa se nk'uko bamwe bagenda bayita amazina meza reka turebe twifashishije iki gitabo cy'inama zigirwa itorero igitabo cyitwa inama zigirwa itorero page y'ijana na mirongo irindwi ingurube batubwiye yuko ingurube ngo yari ibereyeho gukuraho imyanda yose kandi ngo niyo mpamvu gusa yatumaga zitungwa umumaro w'ingurube urarangiye ikimana yayiremeye kirarangiye ikimana yayiremeye kirarangiye gukuraho imyanda yose ahazengurutse urugo ahantu ushaka gukora isuku ingurube yari ibereyeho kurya yaremewe gukuraho imyanda yose ubwo kwari ukuyirya ikayikuraho ikayirangiza aho rero yitiwe misaya myiza aho yitiwe akabenzi aho yitiwe miseke yigoroye aho yitiwe yandi mazina reka mwumve kugira ngo buri wese dukomeze kugira amahitamo tubavandimwe n'umurindemo neza reka twumve ahangaha baravuze ngo inyama z'ingurube nubwo ari ibyo kurya biribwa n'abantu benshi cyane nizo mbi kurusha ibindi byo kurya byose imana ntiyabujije abaheburayo kurya inyama z'ingurube ari ugushaka kwerekana ububasha bwayo gusa ahubwo nuko zitari ibyo kurya bikwiriye umuntu nubwo imana yabuzanije kurya ingurube igashaka kugaragaza ububasha bwayo ntabwo bwari ubwo gusa zuzuza mu mubiri ibibyimba mwumve imvano byaba ibyimba by'indwara zigiye zitandukanye biri kubaho muri ino minsi yacu ibyimba by'umugongo ibyimba byo mu mara ibyimba byo mu gifu ibyimba bya nyababyeyi ibyimba bigaragara ku ruhu ibyimba bigenda bigaragara ku bice by'umubiri hagiye bitandukanye dore n'imisi ikigoroye dore n'imisaya myiza dore n'akabenzi kari kugenda kabigiramo uruhare muri izo nyama mu mavuta yazo tugenda tujya mu bintu bigiye bitandukanye tutabizi ngibi aho biri guturuka buri wese agiremo amahitamo kuri iki kintu kimaze kutugera kure tukatucyitirira ngo ni ugushaka amafaranga tukatucyitirira ngo ni ukugira ngo kiduteze imbere nyamara ingaruka zacyo ngizi nta none uzazisimbuka udahitamo neza icya kabiri zuzuza mu mubiri igituntu igituntu abantu benshi turi kugenda dukinisha igituntu za ndwara ziri kugufata mu gatuza imvano yazo bikunda kuboneka mu ijosi icyo gituntu gikunze kuboneka mu imuhanga mu ijosi kandi zigatera ibibembe cyane cyane mu bihugu bishuha niyo mpamvu mu bihugu bimwe na bimwe ibibembe bitaracika ni ukubera mu misaya myiza ni ukubera mu misaya igoroye ni ukubera y'akabenzi ni ukubera inyama z'ingurube nshuti bavandimwe tugire amahitamo meza mu byerekeranye n'iyi ngingo cyakoze tuzajya turagenda turebe uburyo kuwiteka imana yagiye atanga inama ku byerekeranye n'ibi bintu kurya inyama bihindura umuntu bikamuteramo imico ya kinyamaswa abantu bakunze kurya ingurube abantu bakunze kurya ibintu uwiteka imana yabuzanije kugenda duhindura imico mpamvu uko umuntu ari kubateye none ejo uri gusanga yahindutse uko umuntu wari umumenyereye none ejo uri gusanga yahindutse kandi mutatonganye mutavuganye nabi mutadikiranije ariko bitewe n'aho muri kujya murahurira uri gusanga yahindutse kubera iki kubera iyi ngingo imwe mu ziri nyinshi tuzagenda turareba ariyo nyama z'ingurube nayo wihindura imico y'abantu
mutaga hinduka rwose kwa rumuzi none nzi ugasanga agize indi sura kandi sura igaragara inyuma ahongo isura y'imbere mu mubiri niba wamusuhuza agakusuhuza nyirubwiro wamusuhuza ati mwaramutse none akita bati twaramutse neza ejo mwaramutse twaramutse ejo bundi wamubwira uti mwaramutse twaramutse umunsi ukurikiye hirya ejo bundi mwaramutse twaramutse umunsi ukurikiraho hirya ejo bundi ukamubwira uti mwaramutse ariko ntabwo ndebe ko twaramutse ntabwo mbona koko ubu ntabwo uri kundeba ukibaza ukuntu ko kutari kumureba ni ukubera ntikigaragaza ko imico igenda igira ute imico igenda ihinduka bitewe n'izi ngingo zirimo n'izi nyama z'ingurube ubwo ntabwo tuvuze kuba ry'urukwavu ntabwo tuvuze kuba ry'imperebyi ntabwo tuvuze kuba ry'imbata ibi byose tuzagenda turabigarukaho kugira ngo buri wese ajye aramenya icyo ahisemo n'ingaruka zacyo icyo ahisemo n'ingaruka zacyo nshuti bavandimwe rero Uwiteka aduhe amahitamo meza muri uyu mwanya ndetse no mu byo dukora byose burya iyo duhitamo abantu benshi nubwo ibyo ngibyo tubikora tukabikora mu buryo bwihuse ariko akenshi tuba duhitamo hagati y'icyiza n'ikibi tuba duhitamo hagati y'ukuri n'ibinyoma tuba duhitamo hagati y'umwijima n'umucyo tuba duhitamo ikintu giteye nkeka abantu benshi batazi tuba duhitamo hagati ya Kristo na Satani haba mu myambarire tuzagenda tubireba kuko abantu benshi baravanga imyambarire ngo izatugeza mu ijuru nakwibaza koko kumva ko tuzahinduka nyuma yaho ariko se tuzahinduka bigenze bite tuzareba iki byanditswe bivuga ku myambarire ubu ngubu nshobora guhindura ino myambaro ugahita muva ku ise haleluya yari umuzungu nshobora guhindura imyambarire mugahita muvuga ese uyu mwigisha yari umusirikare nshobora guhindura imyambarire ugahita uvuga ese burya yari buriya ari imyambarire gusa ariko ino sura y'inyuma yo itijya zihinduka ahubwo ari imyambaro gusa ihinduka njye ndi wawe niyo mpamvu iri somo tuzagenda turigaragaza turyerekana niyo mpamvu buri wese asabwa kugira ngo tuzagenda dukurikirana ndetse tunafashanya mu by'urugendo rwa Gikristo iyo rero turangije guhitamo abantu benshi ntabwo baba bazi ko tuba dushyize iherezo ku buzima bwacu turifashisha iki gitabo kitubwira ngo uzuza imibereho yawe ibyishimo n'umunezero ni paje ya 14 iyo tumaze guhitamo biba bigenda bite iyo tumaze guhitamo biba bite tuba dukoze iki iyo tumaze guhitamo bishoboka ko igihe cyose utabonera iherezo mu itangiriro iyo umaze guhitamo nt'abantu benshi ntabwo babona iherezo ngo nyamara amahitamo yawe niyo iteka agena iherezo ryawe iyo umaze guhitamo ngo ndabyiki ubu umaze kwifatira umwanzuro w'iteka ryose ariko abantu benshi ntabwo babizi iyo umaze kuvuga ngo ndambare iki ntabwo abantu benshi baba bazi ko ari ubuzima bwabo bafatiye ubuzima bw'iteka ryose bamaze gufatira umwanzuro iyo umaze kuvuga ngo ndanywa iki abantu benshi ntabwo baba bazi ko hari ubuzima bwabo bw'iteka bafatiye umwanzuro ngo baravuga ngo niho byatangira nyamara atari ko byatangira bigikomeza kugira ngo bigere ku ndunduro yacyo ya nyuma ndunduro ya nyuma yo kuvuga ngo ubuzima bw'iteka urabubuze wishyize muri gihonoro yo kuvuga ngo turangije kwifatira umwanzuro ugiye mu ruhande rwa sekibi cyangwa se ugiye mu ruhande rw'umukiza burya byose bibi turangije guhitamo reka dufate urugero kuko abantu benshi bashobora kuvuga ngo none si ko nshobora guhitamo iki ngiki ngo nongere ngahitamo ikindi ngo bishatse kuvuga iki
reka turebe isomo ry'umugabo umwe umugabo umwe wa muri Bibiliya abantu isomo aho tugera ugasanga abantu benshi bagize kutakumva neza no kudasobanukirwa ugasanga abantu benshi baravuze ngo buryango usanga abantu benshi bavuga ngo buryango twaremewe kuja mu ijuru ariko bakiyitiramo uko bashaka ibyo byose turibuze kureba umuntu wizana ntanubwo ari umuntu ubwo ni sekibi ukoresha iryo jambo ni satani uba muri inyuma ngo twaremewe kujya mu ijuru uri guhitamo uko ushaka uri kurya uko ushaka ukambara uko ushaka ugasenga uko ushaka ntabwo bishoboka ahubwo tugiye kureba uyu mugabo uboneka mu gitabo cyo kuva igice ni icya 14 igitabo cyo kuva muri Bibiliya ntagatifu bavuga ngo niyo mu gitabo cy'imuka Misiri igice cya 14 oya mumbabarire ni mu gice cya 4 igice cya 4 umurongo wa 21 igice cya 4 umurongo wa 21 aravuga ngo Uwiteka abwira Mose ati nusubira muri Egiputa ntuzabure gukorera imbere ya Farawo ibitangaza byose nguhaye gukora ariko nzanangira umutima we ntazareka abantu bagenda nzanangira Uwiteka Imana ari we ubyivugira reka twumve n'igice cya 7 umurongo wa 3 ndetse kari mu mwaka 3 aravuga ngo najye nzanangira umutima wa Farawo ngwize ibimenyetso byanjye n'ibitangaza byanjye mu gihugu cya Egiputa se Imana ninangira imitima yacu kugira ngo tutazajya mu ijuru ikibazo gikomeye cyane abantu benshi bavuga ati none si ubwo nanjye Imana izanangira ubwo nanjye Imana ishobora kuzanangira kwirirwa ndigura ngo ndikuja mu by'agakiza kwirirwa ndivuna ngo ndikuja mu by'amadini kwirirwa Imana nishaka izanangira cyangwa ningira ibihundu indeke nshuti bavandimwe burya byose byari bijyaniranye n'amahitamo y'umugabo witwa Farawo Imana yabonaga yuko yarangije kumasha mu mahitamo ye kuko natwe rimwe na rimwe tumaje tukavuga tuti sinakwirirwa ndahitamo mu by'idini sinakwirirwa ndahitamo mu byo kurya hari abavuga ngo njyewe ngo nangwe mbereyo ngo kwahuranya bakaba bashatse kuvuga ko ibyo wamushyira imbere byose yabirya sinatwe turahuranya ikibazo gikomeye mu byo twahuranya ntabwo tuba tumaze gushyira iherezo ku buzima bwacu iyo twahuranya natwe tuba tumaze gushyira iherezo ku buzima bwacu bw'iteka tumaze kwishyira mu ruhande rw'imitima yacu ubwo ibinangiwe tuvuga ngo tuzahuranya imitima yacu imaze kunangirwa kera Uwiteka akomeze atugirire neza Uwiteka akomeze atube bugufi Paje ya 2021 y'iki gitabo haravuga ngo paje ya 2021 haravuga ngo ubuzima bugizwe n'amahitamo buri mwanya wose tuba duhamagarirwa guhitamo neza cyangwa nabi mu buzima ni urugamba rukomeza urugamba nk'urwo runarwanwa mu ntambara y'iby'umwuka uyu munsi mwitoranyirizo muzakorera ariko njye n'inzu yanjye tuzakorera Uwiteka nk'uko uboneka muri Yesaya igice cya 20 Yosuwa ndagari Yesaya Yosuwa igice cya 24 umurongo wa 15 paje ya 21 akavuga ngo aya ni amabuye fatizo y'imibereho irangwa n'ubuzima buzira umuze imibereho yuzuye umunezero kandi ikora igatanga umusaruro imibereho yunguka tugomba kwitonda kugira ngo buri munsi duhitemo neza icyo Imana ishobora kuzuza imibereho yacu ibyishimo n'umunezero burya iyo twahisemo neza Imana yuzuza mu mibereho yacu ibyishimo n'umunezero impamvu utagira ibyishimo ni uguhitamo nabi impamvu utagira ibyishimo ni uguhitamo
bidakwiranye n'ibyo ijuru ijuru ritwifuzaho. Reka dusoza turebe iri somo riboneka mu gutegeka kwa kabiri igice ni cya 30 umurongo wa 19 twumve ese Imana ishobora kuduhata kuko bamwe babivuga kwa Farawo ngo niyo yanangiye umutima we. Reka nisakirubire inyuma ni uvanga Imana nihihata ahubwo turaza tuzareba mu byigisho bizagenda bikurikiraho uhat wari wari kuwiteka Imana we ntabwo arimo gutegeka kwa kabiri igice cya 30:19 mwumve icyo Uwiteka atubwira mu mahitamo yacu. Uyu munsi ntanze ijuru n'isi ho abahamya bazabashinja yuko mushize imbere ubugingo n'urupfu umugisha n'umuvumo. Ijuru rikora iki? Ijuru mwumva icyo rikora kuri uno murongo ravuga ngo nuko uhitamo ubugingo ubone kubaho wowe n'urubyaro rwawe. Ikindi ijuru rikora mu mahitamo yacu nuko ritugira inama yo guhitamo neza, ritugira inama yo guhitamo ngo nuko uhitamo ubugingo ubone kubaho wowe n'urubyaro rwawe. Shatse kuvuga ko iyo duhisemo neza abana bacu, abizera bacu, abana abanyeshuri bacu, abo tuyobora mu nzego za leta zigiye zitandukanye, iyo duhisemo neza babaho neza, twahitamo nabi bakabaho nabi. Kandi guhitamo neza ngo ni uguhitamo ubugingo. Yesu Kristo ati ni njye nzira n'ukuri n'ubugingo. Guhitamo neza ni uguhitamo Yesu Kristo. Guhitamo neza ni ukumenya ibyanditswe muri Bibiliya, ijuru ryanze natwe tukabyanga. Guhitamo neza ni uguhitamo ibyanditswe muri Bibiliya, iby'ijuru rikunda natwe tukabikunda. Niyo mpamvu rero nshuti bavandimwe, amahitamo yacu ni amahitamo buri wese yifiteho uburenganzira. Ntabwo ushobora kuyahata undi ngo abyumve, ntabwo ushobora kuyahata umuntu ngo abyemere, aravuga ati ni uburenganzira bwanjye. Niyo mpamvu usanga rimwe na rimwe tuvuga ngo ni vie privée, ni ukuvuga ngo bireba ubuzima bwanjye gusa, kandi ugasanga umwanzuro nta n'uwo urebana n'ubuzima bwacu. Impamvu tubwira bagenzi bacu ngo barebe ibibareba koko nuko natwe buri wese azibarizwa ibye ku giti cye, akaba ariyo mpamvu buri wese yakagombye kugira amahitamo meza. Yakobo arabivuga hege, Yakobo igice cya 4:17 aratanga inama aravuga ngo uzi gukora neza ntabikore bimuhindukira icyaha. Niyo mpamvu utamenya umwanzuro yo guhitamo neza, iyo utahisemo neza automatically bihita bihinduka icyaha. Nubwo twebwe tuzi ngo icyaha kigarukira ku kwiba, icyaha kigarukira ku gutukana, icyaha kigarukira mu gusambana, icyaha kigarukira mu kwica, oya gusa icyaha kirakomeza iyo wamaze guhitamo nabi, wamaze gukora icyaha kera. Uba wamaze gukora icyaha kera, mba namaze gukora icyaha kera. Uwiteka rero icyo tubwira muri amasaha aratubwira ngo uyu munsi adushimiza imbere ibintu bibiri nk'uko byatangiranye na Adamu na Eva, ku giti kimenyekanisha icyiza n'ikibi, n'igiti cyiza cyangwa se ibiti byiza. Umuntu agomba guhitamo, ayo mahitamo natwe turacyayafite. Impamvu Uwiteka abidufashemo ukatugira inama ngo duhitemo ubugingo, kandi ubugingo ni Yesu Kristo, ndetse yanyujije mu ijambo rye aribyo byanditswe byera. Atugirire neza, tumuhe ubushake bwacu, adufashe cyangwa se twibutse kugira ngo duhitemo icyiza, duhitemo ubugingo. Ibyo nabasabira, nanjye nisabira mu izina rya Yesu, amen. Reka dusoreshe icyigisho cyacu n'isengesho. Imana yacu turagushimye cyane yuko waduhushyize imbere amahitamo, ukatugira n'inama yo guhitamo neza. Nuko guhitamo neza ni uguhitamo ubugingo, nuko guhitamo ubugingo ni uguhitamo Yesu Kristo. Reka abanyumva nanjye umaze kubivuga, abo dushinzwe kuyobora twese duhitamo neza mu izina rya Yesu, amena.